Kigali, Gasabo, Umurenge wa Bumbogo. Tubazanye ahantu heza h'imari, ufite hegitari 14. Ayo mazu yose mureba, uwo musozi wose mubona, urimo hegitari imwe, kugira ubyumve neza, ni miliyoni 70 kuri hegitari imwe. Ubwo ushoboye waza ukagura hose ukayikatishiriza amasite, kuko ni muri Arawani, ni ahantu haryoshye. Uwo musozi wose urimo ubona wose waho hakurya, urimo n'iriya mihanda yindi yo hasi mubona, ubona ko ari ahantu haryoshye, ni ahantu h'imisozi myinshi irimo. Urazamuka Akagera ruguru, urumva hegitari 14. Ahantu h'imari kabisa, washyira ibikorwa remezo byinshi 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 cyane.